Bonjour, bon après-midi, ça dépend d'où vous êtes. J'espère que vous allez bien. Moi, ça va, ça marche. Of course, my name is Krista. Ndi kuri EM Sport TV. Aho tujye kuganira byinshi n'abemeye ko tuzajya tuganira ibintu byinshi bitandukanye muri sport, yaba football, basket, imikino yose. Ni kuri EM Sport. Nkaba nakiri rero umwe mu banyamakuru ba Legend, Jado Casta. Tukaba tujye kuganira byinshi. Kubiri kuvuga mu kipe ya Rayon Sport nimwe mu kipe rero irimo kuvuga mu bintu byinshi bitandukanye gusezera kwa president ndetse no gusoka kw'abakinnyi bagiye bayisinyira nka Haruna Niyonzima yarasezeye ndetse n'abandi bivuga ko bagiye gusezera turakwakiriye kuri kamera za EM Sports murakoze cyane meze neza ça va Okay, yeah. Na bintu byinshi turi kubaza uretse kuri ibyo kibazo nk'abantu bakuru bamaze igihe muri no sport ni ibibazo byinshi biri kuvuga muri Rayon Sport kandi ikipe ya Rayon Sport ni ikipe ifite navuga izina rinini aho usanga n'abafana bacitse intege bakavuga ati ibintu bizagenda gute mbega ikibazo kiri mu ikipe ya Rayon Sport mwe mukibona gute ariko keretse abibona wenda vuba ariko ntago gitandukanye n'ibindi bibazo Rayon Sport igira ni ibibazo umuntu yavuga biri iri saisonnier bigenda bigaruka bikitirirwa ibindi rimwe bikitwa ngo namatiku ubundi bikitwa ngo namacakubiri ubundi bikitwa ngo nibiki ariko mu byukuri ikibazo cya Rayon Sport nuko ni ikipe ifite abakunzi benshi ibyifuzo byabo kuri bo ni byinshi kandi ntiharaboneka ubushobozi bwahaza ibyifuzo by'abakunzi bayo bikayenda rero gusa nka bya bindi ngo basangiye ubusa bitana ibisambo kubera ko iri mu irushanwa cyo kimwe n'abandi muri bo harimo abafite amikoro ahoraho atajya ajya hasi ahubwo ahora azamuka ariko bo nubwo amikoro bafite uyu munsi ubutaha bazabona ari munsi yabo icyo gihe rero ubwo biba bigoye umufana we umufana ni iki se umufana iteka n'icyifuzo cyo gutsinda uko rero urwo rugamba abantu batagenda babigeraho bagatangira kuvuga ko hari ibyariwe bagatangira kuvuga ko hari amashyamba yavutse bagatangira kuvuga ko ari ibiki ariko mu byukuri ikibazo cya Rayon Sport Football Club nuko idafita mikoro ahagije ayemerera guhangana no gutsinda bihoraho nkuko abafana bayo benshi babyifuza gusezera ku president w'ikipe ya Rayon Sport Jean Fidel wasezeye ku bw'uburwayi bamwe bavuga ko ari uguhunga ibibazo birimo imishahara abakinnyi batarahembwa abandi bakavuga ati wenda ni uburwayi koko na cyane ko amasezerano nayo yaragiye kurangira akavuga ati n'ubundi ntago nari ku hagwari kongere buba kunyongeza gutwara cyangwa se kuyobora mbega gusezera ku muyobozi wabyakire gute kuvuga ko yaseze yahunze ibibazo ahubwo nge navuga ko ari byo byamurwaje ahubwo kuko nabyo bwabyo ni byinshi kugira ngo bibe byamurwaze yinjiye bavuga ko aje gukosora amategeko apfuye bavuga ko aje gukosora imiyoborere mibi yari hari avuga ko aje gukosora amakimbirane yari ahari akora ibyo ashoboye ku bijyanye na administration akora ibyo ashoboye ku bijyanye n'amategeko ariko nawe ananirwa amikoro yatuma Rayon Sport iba competitive Rayon Sport idatsinda ntiwayiyobora kandi kugira ngo itsinde bisaba uburyo kubera ko abihanganye nayo bo barabufite ubwo buryo rero wasubiza ibindi byose wakwibeshya ko ari ibibazo ariko utazaza wese muri Rayon Sport asubiza ikibazo cy'uburyo ashatse yakwiga miliyari ibi byabaye ku bandi bose nawe bizamubaho umwe mu bashoramari hano mu gihugu cy'u Rwanda coach Gael yatangaje avuga ngo ngo ikipe ya Rayon Sport bayimuhe bimwe byagiye bisirikira ku mbuga nkoranyambaga ku munsi w'ejo bivugwa cyane coach yayishobora aho kureba umuntu ahubwo navuga ntise ubwo buryo bwaho hari umuntu ikigo runaka gishobora kuba cyaza kikagira imigabane myinshi mu ikipe yariyo yose kikayishoramo kigamije kunguka haba mu buryo direct cyangwa se indirect ibyo byashoboka nyabwo sinkubeshye mfite inyota yo kubona iyo modo yaje mu Rwanda cyangwa se ubwo buryo bwaje mu Rwanda kuko uburyo bwaho ngo izi equipe ngo z'abanyamuryango ngo baratora ngo bakagira n'ibiki byose ibi wagira ngo nibyo amadini cyangwa se by'amakoperative ibi byo ntago bizashoboka nta banyamuryango bashobora gutunga ikipe ya football ubu mu Rwanda ngo bishobora ntibishoboka byarutwa rero nuje ashyize maye
at least niyataharanira ko ngo akundi iyo kipe ariko agaharanira ko aye adashya guharanira ko amafaranga yadashya nuko iyo kipe yabashyizemo amafaranga itsinda kubera ko nta bucuruzi bushoboka muri sport yo mutsindwa ariko iyo mutsinda buryo byose birashoboka kabone niyo wabashoyemo amafaranga ntuyagaruye mu buryo butaziguye ariko wayagaruza mu bundi buryo muri izo business zawe iyo abantu bishimye byose birakunda muri sport bugende niko sport ikora so ashobora kubaga yeri cyangwa se ntabe we cyangwa se akabundi cyangwa se akabikigo cyangwa se akagira nibiki ariko kuri ngiye bandutiriza cotisation ngo z'imiryango ngo fan club nibiki byose biriya nta munsi numwe bizigera bibigisubizo rwose ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport umuntu ashaka kuvuga ko wenda ubwo buryo bwabuze amafaranga cyane ko ariyo anabakinye wabashaka ariko none umuntu akibaza koko se ubwo buryo bwarabuze bari bafite abakinnyi babashije gukina ku rwego basha gutwara igikombe ku rukrita no kuvuga ngo abashinzwe kugura abakinnyi mu ikipe ya Rayon Sport baguraga neza ikibazo cyiza cyane kimwe mu bibazo bya Jean Fidèle nge ngiye kudefinisa Jean Fidèle nk'umuyobozi wa Rayon Sport na mudefinisa nk'umugabo w'umuhanga mu gushaka abafatanyabikorwa ndetse no gukorana nabo beza kugerageza gushaka uburyo yashyira muri ekipe kugerageza kubaha amategeko uko bishoboka nkaba namunenga ibintu bibiri ikintu cya mbere namunenga imivugire ye diskuru ze hari zitari ngombwa nyinshi kandi zagiye zimwangiriza isura by'umwihariko icyo namunenga ku ruhande ruri tekinike kubaka ikipe yo mu kibuga abakinnyi ku basimburanya kujya ku isoko ry'abakinnyi ku gira ibiki ibyo byo muri manda byarapfuye rwose byarapfuye byaramunanisha kubera ko nayo mikoro make icyo ndi kimwe tugishyire ku ruhande ariko na make bari bafite uburyo bayakoreshaka byo nibyo bibaho bwo kurenza n'ubuke bwayo urumva ku buryo ni bibi cyane ne equipe navuga ko yagerageje ibijyanye na administration uko ashoboye rwose ariko le côté technique ntabyo yarazi kandi none harangije yanga no gushaka ababizi ngo bamufashe kuri ni ku ruhande rwa president Jean Fidèle cyangwa se nabamwungirije kuko umuntu ashaka kwibaza mu kugura umukinnyi ni Jean Fidèle ugura cyangwa afite azi tukwama nkuru muri zo ni cyane cyane muri amakipe y'imiryango abaho gikoperative n'ibiki byari byo byose none se ubona akagombye kuvuga ngo basi ngo ni CEO ariko ibi mumbwira ngo ba secrétaire général ibintu bya biri byo muri za 60 ibi ntahantu byazageza abantu ibi ntaho ni ibintu bishaje rega ni uburyo bw'imiyoborere bushaje cyane nakagombye kuba mvuga nti kibazo cyabaye directeur sportif ntawe nigeze mbona nakagombye kuba mvuga nti kibazo cyabaye directeur technique ntawe nigeze mbona n'abatoza umutoza hano mu Rwanda uko mushaka abatoza ni nako mushaka abakinnyi nta nubwo abantu bari bamenya ko umutoza agira uruhare mu gushaka abakinnyi ari buze gukoresha ahangaha byose nkunze kuba ko tuba muri football ya perezida ubwo tuba muri football ya perezida rero ubwo nyine kubera ko yari perezida niwe umuntu yabibaza nta yindi shwa ariko ni nayo kubibaza hari ugeze amubuza se gushaka ababizi hari ugeze bayimubuza niba atarabashatse rero akabyijandikamo ubwo nyine yumvaga bishoboye ikiri cyo ni kimwe yabikoze nabi pe rwose abanyarwanda dusoza abanyarwanda cyangwa se reka nkoresha ingabo bakunze ikipe ya Rayon Sport barifuza kuyibona kandi imeze neza nk'uko mu myaka ishize yari imeze kubera ko ni ikipe imaze imyaka myinshi idatwara igikombe cya shampiyona kandi bimwe mu bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport bidogera cyane nk'amwe mu mazigiye kinini umupira muzi cyane niki kintu mubona kibura kugira ngo ikipe ya Rayon Sport isubire kuri ya rythme yari iriho cyangwa se kugira ngo ngere ibe ikipe itwara igikombe ni imvange y'ibyo byose twavugaga ikintu cya mbere ekipe zihuriweho n'abantu benshi iyo abo bantu aribo bazitunze bisaba ko abo bantu bose bashyira hamwe si ibintu bya Rayon Sport rero n'abari barabubakiye administration bariho ngo bamwe bajye ku ruhande abandi baze biriya ntabwo wabitsinda mu rwose tutiriwe tujyana kure niba ufite ibirombe bya zahabu by'isi yose ukaba ufite amafaranga yose siporo ntabwo yemera ko hatari ubumwe insinzi iboneka ntabwo bishyushye bishoboka rwose ibyo bintu ntabwo bikunda icya mbere kiruta ibindi byose na mbere yo kujya kwitwa ngo bajye gushaka amafaranga no kugira ibiki kwanza babanze bashyire hamwe nibamara gushyira hamwe buri umwe akaba yumva basenyera umugozi umwe icyo cy'ubwacyo ni icyo byibura niba agenda kumotiva ekipe yabo mu bushobozi bwayo kwingana baba ari umwe icyo ni kimwe
nahebyo ngo abandi bayi bagiye ku ruhande ngo aba baje ibintu se ibyo si n'ibyi Rwanda dayere nababikoze umuntu yabagaya rwose yivuye inyuma cyo ni cyambere ikindi cyakabiri bizasaba gushyira mu buryo ikindi cyagatatu kwakunze ba Rayon Sport hari naho bizasaba kwitonda ntashingira ubumbona ku mukunzi wa Rayon Sport cyangwa se umuyobozi wayo uretse irya maranga mutima ya gifana ariko mu bifatika nta shingiro mbona rya pression mu kwirukankira gutsinda ntayo ndimo mbona iyi Rayon Sport you know mwaka iyi season turi kubona ifite amanota 26 mikino imaze gukina urayibona haracyari kare murenza Abdara na Rayon yigeze gukuramo ngirango ni 18 ya Nabudara cyangwa ubanza ari bagacinye ejo bundi rwose ejo bundi ibanza ari 2019 cyangwa ndya ntibakuyemo se 18 ya APR akavamo aracyari kare cyane ntago utakaza championat mu minsi ibiri nta nubwo yitsinda mu minsi ibiri c'était faux départ batangiye nabi ça c'est sûr mais ntarirarenga aho sinaho kibazo ariko ikibazo aho kiri na hangaha ahubwo kitodike batazatakaza nandi avoir l'équipe effective bafite nandi makipe uko ameze aho no haba hari ikibazo iyo urebye effectif ya Rayon Sport bafite ukageranya n'izindi effectif ziraha muri league ahangaha ushyize ku munzani ubona mu byukuri ari amanota gusa se bari buze gutakaza kuri iyi saison c'est tout fort il effectif c'est pour avoir compris la police Burasa wayi kompara niya aperi buriya avredi wafa kubikompara none se k'abafana nubwo ari benshi rwose ibyo ntawe bihakanye ko batajya mu kibuga ko mu kibuga ari 11 ku bundi n'abasimbura buriya ibibazo biba byavutse uko mwaba mungana kose uko mwaba mugera ibiki ibibazo bikemukira hano ku kibuga hasi mu kibuga rero y'umwe arimo yiyubaka ari stable nta abantu basengeye umugozi umwe bafite kampu bagize n'ibiki byose bahemberwa igihe amaprime bayabonera igihe bihita bigorana gihita kibikinyuranye ese uri murambwira ngo bigeze uyu munsi ibyo numva ngo hari abatarabona rekrutoma icyo ni ikibazo baba bumva muri polisi na aperise ngo abakinnyi bamwe basheshe n'amasezerano batari banakina abandi gukora entrainement ni ikibazo ntagaruko champion itwarwa ntagaruko bigira ibyo bipfuma niyo waba ufite kipe yitwa ngo niyo bato uhemba ku buryo buhoraho ariko bashyize hamwe biraruta aho kwimva ngo you have names that you can't manage ibyo ntago bikunda ni ikibazo kiri mu ikipe ya Rayon Sport ariko wenda ubwo wamugana umuntu ashaka kuvuga ati perezida niwe ubizi uko byagenze ariko ngushimira cyane ku bw'ubutumwa uduhaye no kwemera ko tuganira jado murakoze cyane